Ese ingabire za Roho Mutagatifu wahawe muri batisimu no gukomezwa urazikoresha? Ese urashaka kuva ku rwego rumwe ukajya ku rundi? Ese intumbero yawe ubundi ni iyihe? Ese ufite ubuhamya bwiza? Kugira ngo ibyo byose bigerweho, ubigereho, ni ukwicara ubundi ukongera ugafata umwanzuro mu bundi bushya, ukavuga ati: "None nk'uko Theo yabitubwiye," ati: "Jyewe n'ubundi iyo hari umukirisitu asenga nk'abandi bose, ariko agenda adandabirana, ariko igihe kiragera aho ati: 'Jyewe ndeguye, ndeguye, ndabihakanye, sinzongera gusinda.'" Byamugiriye umumaro, kuko wenda tudafite umwanya uhagije, yakubwira ukuntu byamwubatse bikanamwubakira, kandi akaba ari umugabo ufatika ufite n'icyerekezo. Ubwo rero ni icyo ngicyo. Ubwo yafashe ka kayiko nyine arakoroga, ubu ngubu araryoshye, we ubwe ariryoheye, aryoheye umuryango, aryoheye kiliziya, aryoheye n'igihugu. Ni ibyo ngibyo. Murakoze, ndabashimiye. Berger arakoze. Ubwo twasaba abantu bose, abacharismatique bose, mufate mukoroge, ntibibe ibyo kwitwa umucharismatique gusa, ahubwo mubishyire mu bikorwa kandi muryoherwe nabyo. Birusheho kubanogera kandi birusheho no kubafasha. Ijambo ry'Imana dusorejeho riratubwiye ko dusomeye isomo ryo mu Migani rivuga ngo: "Ibikorwa byawe biragize Uhoraho, maze imigambi yawe izatungana." Nicyo twabifuriza mwese, kugira ngo nanjye mujye mukomeza kunsabira, kuko nguko nakiye ingabire ya Roho Mutagatifu cyangwa se nakiriye iyo mpano yo kuririmba, hari byinshi, hari ubutumwa bwinshi. Navuze ko mfite nk'indirimbo 200, ariko ngira ngo indirimbo ziri kuri YouTube nazo inyinshi zitarabona amashusho agaragara ntabwo zirenze 12. Urumva ko hari igihe nicara mu kayi ndeba za ndirimbo, nkumva hari ikintu gikomeye ntari nakora, nkumva imbaraga zisunikira gukora, ariko ubushobozi bukaba buke. Ni ukudusabira rero kugira ngo ubwo butumwa, uko abandi babona imbaraga zo kwamamaza ibindi bitandukanye, natwe muri Roho Mutagatifu tujye tubona imbaraga zo kwamamaza ubutumwa bwa Roho Mutagatifu, ubutumwa bwiza bwo kwamamaza ivanjiri. Ubwo rero ni ukujya mudusabira, ariko nk'uko abivuze, natwe tuba tubiragiza Uhoraho kugira ngo imigambi dufite myiza yo kwamamaza ubwo butumwa mu ndirimbo bugere ku bantu bose bitagoranye. Ubwo rero ni ukujya mutuzirikana umunsi ku munsi, kugira ngo Nyagasani ajye aca inzira natwe dukore, Roho Mutagatifu.